Allo, ni Sami. Aha ngaho mbwira uburyo ibintu byanjye na Pazo ubizi nyine, ngo ukuntu byagenze. Ngo mbwira, wavuze ko byose ubizi, ndi kubeshya ukuntu ngo ego kagira inkuru va impande ya live. Ndi kumva ijwi ryanjye riri kwigaruka. Ubu ngubu uri kwigarura se nabwo? Oya, mbwira, mbwira. Nzi ikintu cyo kubaza cya mbere. Ikibazo njye nibaza, sibyo? Kwicara mu gitondo ukabigira ku muntu ukamuvuga, sibyo? Namuvuze ari wowe umuzanye. Yewe na Pazo. Please, umva we mubwiye Sami kugira ngo mvuge Pazo, wowe niwe waje wandika muri comment ngo umusore ngo nagiye ngo mumamagarize abayobozi, si wowe waje ukabivuga nyine. Ariko nari ndi kuvuga, ariko nari ndi kuvuga kuri Pazo, si wowe waje ukabivuga. Kankubaze Sami, ndi kuri live n'abantu bari kumva, ahantu waje kwandikira comment bari kumva. Njye na Pazo tubana, njye nawe twari inshuti. Wigeze basi, wigeze unadusura na rimwe mu nzu twabagamo? Vugisha ukuri, ntubeshye. Ntabwo ari rimwe, ahubwo ni kenshi. Wowe kereka niba amafoto yo kuri profile atari ayawe. Njyewe ngeze waraje mu rugo rwanjye uradusura. Inshuro irenze imwe. Kumana Nyagasani. Inshuro nyinshi cyane. Ndagagiwe hama none umunsi twashwanye dutandukana, abayobozi bazo wari uhari? Ari kunyumva kuri live, uri komeza kwiba. Ni nawe reka bahamagaye. Ni njye ni ego, okay, ndabyemeye, njye wabahamagaye, wari uhari mani wakwigiye hirya ya live koko. Niba uri kumwe n'abantu bari kumva live, wakigiye hirya yabo n'ubundi ku byo turi kuvugana ari byo biri guca kuri live. Mbwira wowe, abayobozi bazi iwacu, wowe wari uhari? Ntabwo uwo munsi nari ndi. None kuta ahe uvuze kutari uhari, ubwo bwambari kubuvugishwa n'iki? Itonde se wisasa. Ndavuga n'iki gusara? Njye ntabwo nkunda abahungu b'injajwa, njye ntabwo nkunda abahungu b'injajwa, sinkunda abahungu bagira ubusutwa. Niba na Pazo wagutumye wowe nawe, ibyo ni ibyanyu. Urumva, njya kubana na Pazo ntabwo wari utigeze ugira inama yo kubana na Pazo, njya gutandukana nawe sigeze tugira inama yo gutandukana. Niba munari kumwe ubimubaze neza, niba wowe ari wowe wamubwiye ngo kundana gihuza. Urumva, sinkunda abahungu b'incyanutsi, b'injajwa, abahungu bo mu mujyi mwese, dore ko mwigize injajwa, mwigize incyanutsi. Ndakwiyamye wowe Sami, nitunahura uzarebe hirya ntuzandebe, ko sinkunda abahungu bashyanuka. Uranyumva neza? Wasakuje se wasoje? Ukuba turi kumwe nsoza iki, ndaguhamagaye, ndaguhamagaza amayinite yanjye. Uranyumva neza? Ndakwiyamye, ndakwiyamye, ujye wumve ko nkwiyamye n'undi munsi ndongeye ndakwiyamye. Nkwiyamiye kuri live, abantu banga bari kumva. Urumva, ndakwiyamye, ndakwiyamye wowe, ndakwiyamye njye. Umva, ndakwiyamye wa mbobo we. Njye ntabwo, umva nkubwire, njye natandukanye na Pazo kubera ko mwese mwagendaga muri imbobo. Uranyumva? Ubwo wowe ubwawe ntabwo njye mukunda. Urumva, ubungu bw'ububobo bwigize buzi gutungwa, bushaka gutungwa n'abagore gusa, kirakubye. N'undi munsi wowe ngo Sami kamubereke. Njye ntabwo nkunda ubuhungu bw'ubu buza bumenyera abantu ahangaha, mbega bwigize ubuntu butungwa n'abakobwa, bwanze gukora, bwirwa bwishyira mu mujyi bwambaye ubukweto bwajya gufata mu mapasi ugahita bubwambara. Kamubereke ngo njye yigeze na umureke babwize ukuri, ntabwo uyu muhungu muzi, mbabwije ukuri, simuzi, simuzi pe. Kamubereke, dore yitwa ngo Sami Fashion, dore mbabwije ukuri, uyu muhungu simuzi. Dore. Urumva, buno buhungu ikintu buzi ni ukwirirwa bwifotoza mu mashopu y'abantu mu mujyi. Nibwo aba yapostinze imyenda. Urumva, aba yapostinze imyenda, igihe ukamubaza ngo nyereka ino myenda uyicururiza, yakwereka ngo nabyo. Abantu ngo bamwe kuri live kuva mu gitondo cyangwa najya kuba ino story, mwese murabizi. Kugira ngo nangiye kuvuga ngo uyu ex ngo si uyu muhungu wabizanye, muvugishe ukuri. Dore ngaha abantu nk'uyu ngo ninuza, hari abantu bari kuri live aho ngaho ngo ndumva uyu ngo Dudu ashobora kuba yari ahari. Hari abantu ba DJ LA bose mwari muhari dutangiye ino live, abantu mwari muhari. Uyu muhungu usoza nyamagambo ari kuvuga ngo ndagiye ngo guhamagaza ngo iki n'iki. You guys, nababwiye impamvu abo bayobozi baje, sibyo? N'uwo mudugudu nuko ndi kuri telefone ndugihoshe, namuhamagara nkamubaza, nkamubwira ati byagenze gute? Cyangwa you guys, njyewe munyemerere hagira umuntu nzamura abagiyeho, mpamagare umudugudu njye kugira ngo live idapfa. Muhamagare hano kuri live, mumaze ngo umunsi naguhamagaraga natandukanye, ko na nyuma uwo mungu ashaka gutwara shop yose narawugenda muhamagara, ndamubwira dore rwa rupapuro wadusinyiye, usinyiye ko ngo shop tuyiganye ibaye 50-50. Nabwo icyo gihe ndamuhamagara, urupapuro ararumfotorera, ararunyohereza, kubera ko niwe wari warasigaranye. Urumva none uyu nguyu ruraje njye ntabwo nkunda abahungu b'imbobo. Imana izamba n'umuhungu duhurire mu mujyi, mukatire tubona amaso ku maso. Ndebera uyu nguyu ngo uyu niwe Sami. None akazanga anshyanuka agira iki? Bro, njye ntabwo, umva nkubwire wowe Sami, niba ukiri no kuri ino live, kubera ko mbonye ashobora kuba ari kuri live hari n'abandi bantu bari kumwe n'abandi bantu, kubera ko okay, no ama ambwiye umuhamagaze indi nimero, kubera ko iyiwe yari ari kwivugira, ahita ama iy'undi muntu ari kumwe, kugira ngo ibyo tuvuga bari kuri no kuyireba kuri live. Ariko niko ndi kwitekereza, niba no kunda kuri ino live, wowe Sami, ndakwiyamye, ndakwiyamye, n'undi munsi ndakwiyamye. Urumva, wowe niyo nshuti yawe. Mwa bantu mwe, murasenga Imana. N'ejo ndi nari ndi gusenga muri iyo challenge, ndi kwita Imana undinde, uzandinde kongera gukunda n'umuhungu w'ingegera, umuhungu w'imbobo, w'inzererezi.